ngo ntago hari hanini cyane ntago hari hanini cyane nka gutya bwa mbere barambaga nibwo ntabashije kumenya wenda ikibazo basanzemo izi nkovu murebaho nyine narabazwa narabazwa inshuro zigera muri ebyiri imyaka ibiri n'ubundi ikurikiranye ngaka ari umutsi wangiritse bityo rero amaraso aho kugira ngo atembere aramanuka akibumbira hano ubusabe kumfasha nkaba navurwa nyine icyo gihe kitaragera kandi nyine nzi ko Imana irakora ariko ikorera mu bantu mu maraso yawe Yesu mu maraso yawe Yesu ndabasuhuje ngendi Orfe Bayo iyi ni Nyarwanda TV nagiye kubashimira ko tugiye kubana namwe muri iki kiganiro tugiye kugirana na David Gasamagera nk'uko mubibona ku mashusho twicaye imbere hanyuma tugiye kugirana ikiganiro muraza kumenya impamvu turi kumwe reka tumuhe ikaze David tuguhe ikaze urakoze cyane umeze neza se n'amahoro amakuru ni meza amakuru ni meza urakomeye usanzwe ufite gitari mbere yuko twinjira mu kiganiro David Gasamagera ni muntu ki ya Gasamagera nyine ibirenze kuri uyu nguyu mureba hano ni umuramyi yego ya ndi umusore yego yego umusore ushima imana nabindi nkora nyine no kuramya imana no kuyiyambaza David uvuga mu muryango w'abana bangahe uri wa kangahe mu rugo mvuka mu muryango w'abantu munani ni njye wa munani niwe wa munani nawe bucura yego uracyafite ababyeyi oya ababyeyi bitabye imana mu myaka ibiri ishize yego bagiye mu myaka ibiri nyine ikurikiranye inyarwanda yagusuye tumaze iminsi tubona posti yawe y'uko warwaye ngiye utwicaye ndi kubibona ngira ngo n'abandi baraza kubireba uburwayi bwaje gute uburwayi bwaje nkiri mitoya uburwayi bwaje mfite imyaka ine nyine urumva nari ndi mutoya cyane ariko nyine tubanza kugira ngo wenda ni kwa kundi ahantu habyimba nyuma hakaba hakira nyine bidakomeye ndinda ngera mu myaka cumi n'ine niba ufite uburwayi izi nkovu murebaho nyine narabazwa inshuro zigera muri ebyiri imyaka ibiri n'ubundi ikurikiranye nabazwe bwa mbere muri 2015 i Masaka niho bambaza bwa kabiri mu wundi mwaka nanone i Kanombe niho bambaza yego ariko nyine n'ubundi stile nta gihinduka yego watubye ko wari ufite imyaka ine muri urwo rugendo kuva ku myaka ine uri umusore uri mukuru ubu ngubu bakubwiraga ko biterwa n'iki cyangwa se wiyumva gute tunyuremo tubyire tube ati ngiye nagiye kubona mbona ibintu biraje mu bitatekerezagamo tunyuremo tubyire neza kugira ngo tu urumva nyine nari nyine mutoya ntabwo nabyitagaho nyine nari nkiri umwana ariko nyuma nibwo nyine nagiye mbyitaho cyane nyine rimwe na rimwe nkabona ndi mu bantu nyine barandeba cyane nanone nkabyibazaho ariko ababyeyi nyine n'ubundi baje kugira umutwaro wo kunguza dore ko babonaga ari ibintu ntavukanye kandi akenshi nyine ibintu utavukanye haba hari amahirwe menshi ko byavurwa bigakira nibwo nyine banjyanye kwa muganga i Masaka ngo ntabwo hari hanini cyane ntabwo hari hanini cyane nka gutya bwa mbere barambaga nibwo ntabashije kumenya wenda ikibazo basanzemo ntabwo urakimenya ntabwo nabimenye icyo gihe bambaga bwa mbere ariko bwa kabiri njye i Kanombe nibwo bamaze kumbaga nyine nsa nk'umuntu wazanzamutse hashize iminsi nyine ndi mu bitaro nibwo ababyeyi bambwiye ko bakuyemo ngo ikibumbe cy'amaraso ikibumbe cy'amaraso numva nyine ni ibyo ngibyo gusa bambwiye aho nyine numva ko ubwo ikibazo bagikuyemo mbese nyine hagiye gukira ariko n'ubundi nyuma
nta kintu cyahindutse ahubwo nduko nkura niko hagenda naho hakura kugeza na n'ubu nyine nta kirahinduka nyine nyuma nabo nageze amahirwe yo gukomezanya n'ababyeyi baje kwitaba Imana ariko n'ubundi bajyanye umutwaro w'ahantu yego nyine kugezana n'ubu ngubu nta kintu arahindukaho ntabwo wigeze uganira n'umuganga se umubyeyi uti nyuma y'ibingibi ko nari ifite icyizere ko wenda mumbaze ngiye gukira kuki ibyo ngiye kugaruka wigeze uganira na muganga wenda kubyire nk'ibyo ngiye kumwambaze nkaba narize ko ushobora kuba nakize kuki ibyo ngiye kusubira kwa kundi mbo iminsi ishize mu mwaka ushize nibwo nagerageje nyine kubyirukankamo nanone ndebe ko hari ikintu nyine kindi bakora nagerageje guhura n'umuganga wambaza bamwita Sayinzoga niko yitwa ariko nagiye nyine nk'aho ngiye bwa mbere kwivuza ngira amahirwe nyine aba ari we duhura abanza nyine kumbaza ati se ninde wakubaza nawe uriya ni wowe ni wowe wambaze nyine ntiyabyibuka neza ariko nyine niwe wari warambaze akoraho nyine arumva ntabwo yabashije kumbwira ikibazo kirimo gusa yanditse nyine ibipapuro abanza no kubaza umuganga bari bari kumwe amubaza ati se hano ibi bintu barabivura uwo muganga nyine numva amubwira ko nyine hano ibikoresho bidahari ariko nyine birangira gutyo yongera kumpa randevu nyuma nibwo nabonye ari ibintu biri gutinda kuko nyine iyo ugiye kwivuriza kuri mituweli nyine ntabwo uvurwa vuba cyangwa se ngo ubone ibisubizo vuba nibwo hari umuntu wangira inama ariko nahura n'umuganga biri prive hano kuri clinique Kivu Kacyiru nibwo nagiye guhurayo n'umuganga bita Amur niwe rero wambwiye ibyo byose uburyo ki ari umutsi wangiritse ujyana ku bwonko uva ku mutima ujyana ku bwonko ambwira ko ari umutsi wangiritse bityo rero amaraso aho kugira ngo atembere aramanuka akibumbira hano urumva uko atembera nyine ni nayo mpamvu hakomeza gukura niyo mpamvu hagenda hakura n'amaraso mbese nahise mbihuzana cya gihe abaganga bambwira ko bakuyemo ikibumbe cy'amaraso numva koko nibyo bagikuyemo ariko ntibarebye ikibitera niho rero nabihurije nsanga nibyo nyine nta kindi kintu bakoze niho gukoropa muri make gusa utazi ngo amazi arongera agaruke cyangwa se none ukiraho muganga arabikubwiye umenya uko ukuri bakubwiye ko mu Rwanda bitakunda ko bakuvuza byananiranye yambwiye ko ntabwo ibikoresho bakoresha bambaga bamvura ntabwo birinda kandi kubikura iriya no kubizana kongera kubisubizayo urumva ni amafaranga menshi bari bashaka support yo kujya ngo ujye kwivuza mu gihugu cy'u Buhinde ushiraho n'amafaranga bisaba ese bigeze he abantu nabonye rero na link yasi ngira ngo bigeze hehe abantu bitanga ko ari no mu muco w'abanyarwanda ko abantu bakunda gushyigikira no gufasha kuri Gasamagera bigeze he abantu mu by'ukuri pe barimo barakora ndi kubibona uko bashoboye bari kubikora rwose bari kwitanga mbonera no kubasabira umugisha Imana ibahe umugisha pe abantu barimo baritanga bibabereye umutwaro ni ukuri Imana ibashoboze bashoboze bahigure ibyo bahize muri groupe nyine iyo link urumva niyo ni groupe nyine irimo abantu benshi nyine umuntu ukeneye gutanga ubufasha kuri iyi ndwara yanjye n'ubundi arayijoyininga uko atanze bamushyira kuri risike nyine akabaho nyine guhuza amafaranga ubona ari improvement biri gutanga hari amafaranga byibuza buriya byajyajya mu cya kabiri buriya David cya kabiri se cyakeneye ntabwo ndareba nyine totari yayo yose ariko ntabwo arageramo ntabwo arageramo kuko nyine aya mafaranga ni menshi miliyoni 30
nyinshi nyine birasaba gushyiramo imbaraga yego abahize nyine bagahigura mm. cyane ko muganga we nyine yavuze ko mm. yavuze ko nyine mu mezi atandatu yego bigeze mu mezi atandatu mm. harimo risque cyane ehe yeah. nambiye ko nyine mm. harimo no kuba ntavuga ukagira umuga bwo kutavuga yes ya yarabimbiye ye twicaranye yarabinyibwiriye nyine ni nayo mpamvu muri ayo mezi atandatu urumva ntabwo ikiri amezi atandatu kugeza ubu yego ashize nk'amezi atatu nubwo ngo asigaye atatu ibyo byose ni iminsi urumva nyine igihe yabimbiriye hashize nk'amezi atatu bikaze wa ya David ko numva bikaze ibintu hanyuma hari uburyo abanyarwanda n'inshuti y'abavandimwe bifuza gutanga ubufasha kugira ngo uvuzwe niki wasaba kiri ku mutima we nka David ya birashoboka nyine buri muntu aba afite uko ahagaze mu bushobozi bwe yego ariko mu by'ukuri nyine ababasha kureba ubu busabe uko ni ubusabe yego ubusabe kumfasha kumfasha nkaba navurwa nyine icyo gihe kitaragera kandi nyine nzi ko Imana irakora ariko ikorera mu bantu kuko ntabwo Imana imanuka ngo abe ariyo yikorera yonyine ikorera mu bantu niyo mpamvu nyine turiho niyo mpamvu turiho kugira ngo twuzuzanye dufashanye mu kurite niba Imana ibashoboze byibuze nyine turebe ko aya mezi atatu yagera byibuze naravuwe yego kugira ngo wenda nyine ubwo bumuga bube butangiraho yego tusanga birababaje cyane ariko humura bizagenda neza David bizagenda neza kandi Imana nk'uko bivuze igomba kubikora nanjye niko mbyizera nabonye ufite gitari atuye kuri umuramyi sinzi ko hari indirimbo ufite wenda wanaririmba ntacyo biratwaye umwanya ni wawe mu maraso yawe Yesu mu maraso yawe mu maraso yawe Yesu aho ni Oh,
Ernestine David David urumuririmbyi ibyo bikoroherera binyorera gute kurwaye nta uracya uraririmba ariko se uwa wumva bimeze bite urafintinga neza ukumva ntabwo kubangamira abandi rumwe bikakuba byakubuza umurimo w'Imana ukora cyangwa se wenda ku ishuri bimeze bite oya nta kintu bimbangamira umukuru uwa wumva bavuga biri bumva n'inka tukutumeze gusa usibye ko aba agize abyimye gutyo nta kindi kibazo kirimo kuririmba nyine abenshi nyine bajya bakigira n'icyo kibazo se buriya kuririmba ntihakurya ese iyo urya nyine ntabwo uribwa ariko nta kindi kibazo nyine hantera yego mu bigaragara ntabwo bindya nyine wenda ngo mbe numva ndi kuribwa nubwo nyine hari igihe hajya hazamo imisonga nyine ntabwo byabura kuko ni umubiri yego ariko nyine nta kindi kibazo hajya hambuzaho ngo kuririmba yego tuganira watubye ko mu kwivuza hakoreshwaga mitiweli niyo wivurizagaho nta yindi asiranse wari ufite niyo nivurizagaho numva nyine ababyeyi banjye bakiriho nyine kubera ko yari pasiteri numva nakoresha garama yes tugiye kugana ku musozo wenda nyuma y'indirimbo imwe ugiye kuduha hanyuma wenda tukure kure kugira ngo ujye no mu bindi hanyuma ndagira ngo ubutumwa turi buze gutanga nkatwe nka biciye ku Nyarwanda hanyuma kandi tukomeza twizera Imana ko izabikora kandi ukavuzwa yes ariko duhe indi imwe basa hanyuma tunagushime no ku mwanya wawe n'ubwitange urakoze cyane ni David Gasamagera iyi ni Nyarwanda TV twaye na David mwumvise uburwayi bwe kandi akeneye kuvuzwa mu Buhinde reka tugushimire narimo tukureka ujya mu bindi nsaba n'abantu ko bakomeza kumushyigikira hari post yasohotse yiwe asaba ubufasha kandi twizere ko muri kubikora kandi muzakomeza kubikora amezi atatu ni make cyane
ku muntu ifuza gutabara David yabikora kandi akabikorana umutima ukunze n'agahato ko no kubikora nk'ubikora umwana w'umunyarwanda kandi ufite ejo heza ejo hazaza heza ntabwo twakwifuza kubura ijwi rye ryiza nk'iri hamwe dushize imbaraga hamwe yavuzwa iyi ni Nyarwanda TV ni Orphée Bayo ndabashimiye dukunda iyo mutureba